Uri Imana isumba byose, ni wowe wera, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Bene data, uyu munsi wa none ndabasuhuje, mbifuriza amahoro aturuka ku Mana. Uyu munsi tugiye kureba ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya 15, umurongo waho wa 53 n'uwa 54. Haranditse ngo: "Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo: 'Urupfu rumizwe no kunesha.' Imana yacu itugirire neza." Bene data, nagira ngo mbabwire ngo iyi mibiri dufite, cyangwa se uwo mubiri ufite, uzabora. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Kuba rero uwo mubiri ufite uzabora, ukwiriye gushaka icyo wakora kugira ngo uzambikwe umubiri utazabasha kubora. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Bene data, ntukangwe n'umubiri wo muri iyi minsi ya none. Umubiri dufite, kuko uzabora, ntukwiriye kudukanga, ahubwo dukwiriye kwiringira Imana, tugashaka ibyo twakora kugira ngo Imana idushime. Igihe nikigera tuzambikwe umubiri utabasha kubora. Imana yacu itugirire neza. Mwene data, ukwiriye kuzambika umubiri udapfa, utabora, kuko Imana yarabigusezeranije. Nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ushake ibyo wakora Imana ishima, kugira ngo nawe ubashe kuzambikwa uriya mubiri utabasha kubora. Bene data, iyi si dutuyemo duhura na byinshi bitugerageza, indwara, intambara, ibintu byose bitandukanye bibi bigenda bitugeraho. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ibyo byose biza bihuga umubiri, biza bishaka umubiri kugira ngo biwice. Ariko nagira ngo nkubwire ngo nawe uharanire kuzambikwa undi mubiri utabasha kubora, kuko uyu dufite wo uzabora, kuko ubasha kubora. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo: 'Urupfu rumizwe no kunesha.' Bene data, nagira ngo mbabwire ko urupfu ruzavaho, urupfu ruzamirwa no kunesha. Bene data, ushobora kuba ubabaye, ushobora kuba waragiye ubabazwa n'abawe wabuze, wabuze ababyeyi se, wabuze abavandimwe se, cyangwa se wabuze inshuti, cyangwa se wagiye ubura abantu bawe mu buryo butandukanye. Nagira ngo nkubwire ngo igihe kizagera urupfu rumirwe no kunesha. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Mwene data rero, nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none ukwiriye kuba maso, ukwiriye kwihangana, ugakorera Imana kandi ugakora mu buryo bunonosoye Imana yo mu ijuru yakureba ikakwishimira, kugira ngo nawe uzabwire urupfu ngo: "Wa rupfu we, kunesha kwawe kuri he?" Imana yo mu ijuru itugirire neza. Uzabashe kurubwira ngo: "Wa rupfu we, urubori rwawe rwose rwaba ruri hehe?" Imana yo mu ijuru itugirire neza. Nukorera Imana ukayinambaho, igihe kizagira nawe wishime ku mubiri, wishime ku rupfu, imibabaro yose irangiye. Uzabwira urupfu uti: "Wa rupfu we, uri he?" Cyangwa se: "Urubori rwawe rwaba ruri hehe?" Imana yo mu ijuru itugirire neza. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wa none uze twumvane ijambo ry'Imana, uze dufatanye, kandi buri munsi ujye uharanira kumva ijambo ry'Imana, kandi buri munsi ujye uharanira kugira abo ubwira ijambo ry'Imana. Mwene data, nabashyiriyeho uyu murongo wa YouTube kugira ngo tujye tubana buri munsi mu ijambo ry'Imana, kandi nubikurikira, ugakurikira ijambo ry'Imana, tukabana, Imana yo mu ijuru izaguha umugisha, kandi ndabizi neza ko utazahomba, ahubwo uzunguka byinshi. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha, ikomeze kubana namwe kandi bungure, ibarinde ibyaha, ibarinde kwifata uko mutari, ahubwo ibahe imbaraga zo kunesha, ibahe Umwuka Wera, ibambike imbaraga kugira ngo namwe mubashe kunesha iyi si n'umubiri ndetse na Satani. Imana ibahe umugisha, mukomeze muze tubane. Mbifurije amahoro, mbifurije kunesha, mbifurije imigisha ituruka ku Mana no kuzabana n'Imana ubuziraherezo. Amahoro n'umugisha n'ibibane namwe. Shalom. Ibuyabo batsibanze niryo rikome z'imfuruka. Ryageze mu bugingo bwanjye, rimpindura icyaremwe gishya. Ibuyabo batsibanze niryo rikome z'imfuruka, ryageze mu bugingo bwanjye, rimpindura icyaremwe gishya. Nagiriwe ubuntu bwo kuba mu bwiza bwawe, niho nduhukira, nkagubwa neza. Nagiriwe ubuntu bwo kuba mu bwiza bwawe. Haleluya. Niho nduhukira, nkagubwa neza. Amagambo yo mu kanwa kanjye n'iby'umutima wanjye wibwira bishimwe mu maso yawe, gitare cyanjye, mucunguzi wanjye. Amagambo yo mu kanwa kanjye n'iby'umutima wanjye wibwira bishimwe mu maso yawe, gitare cyanjye, mucunguzi wanjye. Nagiriwe ubuntu.